Kuri uyu munsi ni umunsi wa kane wa Tour du Rwanda. Ni birometero 149 na metero 300. Abakinnyi b'u Rwanda baramutse neza ndetse n'abandi makipe baramutse neza. Baraye Kigali bazinduka mu cyakare ku isaha y'isaa 12 zuzuye, bava mu mujyi wa Kigali berekeza i Nyagatare ari naho baje guhagurukira ku isaha y'isaa 4 zuzuye. Ni umwe mu bakinnyi b'Abanyarwanda twaganiriye mbere y'isiganwa batubwira uburyo biyumva. Twaraye Kigali tugeze i Nyagatare amahoro tugiye gutangira irushanwa. Hanyuma se kuva i Kigali kano kanya mukaza hano muje kubatangira murumva nta mvune cyangwa se mutarushye urugendo rw'imodoka? Urebye nta mvune nta kibazo. Na mbere ndashimira polisi y'u Rwanda, umutekano mu muhanda urebye nta kibazo. Hanyuma kuri uyu munsi ku munsi w'ejo navuga ko mwagerageje mwanya wa gatatu mwazanye, ntabwo ari bibi cyane. Kuri uyu munsi bimeze gute? Urebye uyu munsi ntiworoshe, irushanwa ntiryoroshe. Ni ugukomeza tukagerageza, tugakomeza gukomeza amabureke weya, kuko mayo jone hari abantu bagera mu icyenda bari kuri karasoma imwe. Ndamutse ngiye nkanjye ufitemo nk'iminota myinshi byampa amahirwe yo kuba natwara etape. Uyu munsi ndakeka ko kubera ko nta misozi miremire irimo, ndakeka uyu munsi nka ekipe twapanze plane nyine yo kwirirwa mu poroto twe gutakaza imbaraga, ariko nyine bibaye ngombwa ko hari uwisanga breakaway byaba byiza kubera ko ari vira zamuka. Biroroshe cyane kuba umuntu yagerageza kongera kuba yatsinda. Hanyuma se ahantu hatambika murahashobora? Iyi ahantu hatambika nyine niyo mpamvu natwe twapanze umupango wo kwirirwa mu poroto twe gutakaza imbaraga kubera ejo urabizi arrive ejo hazaza irazamuka yahatari Norvege kuva Kigali Gicumbi nka zatare tuzazizamuka ejo nabona na za Norvege arrive ndakeka nta kibazo kirimo umunsi tuje zimbaraga dufite. Hanyuma ku rundi ruhande ndukubona karadiyo ku munsi w'ejo umwanya wa gatatu warawutwaye, wambwiye ko wari ufite imbaraga nyinshi cyane. Uyu munsi meze bite? Uyu munsi meze neza cyane, kuko uyu munsi turakenera ahantu hatambika cyane, nta misozi turabona yo. Uyu munsi turabasha kubika imbaraga z'ejo, kuko ejo dufite siteje ikomeye tuzakenera mu misozi ejo. Uyu munsi turagerageza tubike imbaraga, nta gutakaza imbaraga z'uyu munsi, tubone turebe ko ari isomo cyane niba turiweze twegera imbere, ariko ejo mfite gahunda yo gutsira siteje ejo. Ku isaha y'isaa 4 isiganwa ryaje gutangira. Ku kilometero cya mbere abakinnyi bane bacomoka mu gikundi. Muri aba bane hari umunyarwanda Gahemba. Abo bakinnyi bane baje kongera umuvuduko bandikira igikundi cyari nyuma yabo. Kugera ku kilometero cya 25 abasiganwa bari biciyemo ibice bine, naho ku kilometero cya 43 aba basiganwa bagendera ku muvuduko wa kilometero 42 na metero 200 ku isaha. Kugera ku kilometero cya 72 igikundi cyari kiri imbere cyakomeje kuyobora, ari nako bagenderaga, ari nako igikundi cyari kiri inyuma yabo cyagabanyaga ibihe. Ku kilometero cya 81 abasiganwa bagenderaga ku muvuduko wa kilometero 37 ndetse na metero 700 ku isaha. Ni isiganwa ryaciye mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu. Ahangaha ni mu ntara y'Iburasirazuba. Iri siganwa bikaba ryavuye mu karere ka Nyagatare, rica mu karere ka Gatsibo, Kayonza ndetse na Rwamagana. Aho hose ni ahantu hatambitse. Amanota yo mu mihanda yagiye atwarwa n'abazungu bagiye batandukanye. Amanota ya mbere y'umuhanda yatwawe na Holland Codemus. Ni umudage usanzwe umenyerewe cyane muri Tour du Rwanda, akaba akinira ikipe ya Bike Aid. Mu gihe kandi ku kilometero cy'116 byaje guhinduka mu muhanda, aho igikundi cyari kiri imbere cyaje gukururwa n'igikundi cyari inyuma kibasiga ku minota 2:40. Mu birometero 4 bya nyuma Holland Codemus yakomeje kwanikira bagenzi biwe bari bari inyuma mu yindi peloto, abasiga 53:53. Bakimara kugera 12 hari akazi gakomeye cyane ko kuzamuka umusozi wa Kigali Parent. Ni ahantu hagoye hasaba abazamutsi ho kuza kwigaragaza kuri aka gasozi. Bakimara kugera ku 12 hasabaga intege nyinshi ku bakinnyi. Umufaransa Boyro Alan ukina ikipe ya Ben Biotel ni waje kwegukana etape yavaga Nyagatare yerekeza mu mujyi wa Kigali akoresheje amasaha 3:28:45. Akurikirwa Vermoz Alex ukina ikipe ya Total Direct Energy, ikipe mu gihugu cy'Ubufaransa nayo iri kwigaragaza cyane, bakoresheje amasaha 3:28:45. Mu gihe ku mwanya wa gatatu haje umunyaritereya Eyob Metkel. Uyu nguyu yakoze n'amateka yo gutwara stage 5 mu mateka ya Tour du Rwanda. Eyob Metkel akaba akina ikipe ya Terengganu Cycling Team
yo mu gihugu cya Malaysia aho yakoresheje amasaha 3 iminota 28 n'amasegonda 47. Umunyarwanda waje hafi kuri uyu munsi ni Byukusenge Patrick wa Benediction Agnet yahariye Rubavu akoresheje amasaha 3 iminota 29 n'amasegonda 13 akabarishijwe amasegonda 28 n'uwo twa etape yo kuri uyu munsi. Ku rutonde rw'agateganyo Umunyeritrea ukina ikipe ya Terengam Cycling Team yo mu gihugu cya Malaysia Eyob Metkel akari we wahise wambara umwenda w'umuhondo dore yuko amaze gukoresha amasaha 16 iminota 49 ndetse n'amasegonda 5. So happy. Yellow jersey is not easy in Rwanda, so I'm so happy. Yeah. Well, we try to keep the yellow jersey with my teammate. Mu gihe kandi akurikirwa na Rodriguez Martin Christian wa Total Direct Energy yo mu gihugu cy'Ubufaransa. Uyu nguyu akamaze gukoresha amasaha 16 iminota 49 ndetse n'amasegonda 7. Umunyarwanda uza hafi ari ku mwanya wa 28 ni Moza Eric. Uyu nguyu akaba akinira Team Rwanda akamaze gukoresha amasaha 16 iminota 55 ndetse n'amasegonda 53. Uyu Moza Eric akaba arushwa iminota 6 n'amasegonda 48 na Ayob Metkel wambaye umwambaro w'umuhondo kugeza ubu ngubu. Uyu nguyu ni umunyamabanga mukuru w'ishyirahamwe ry'umukino w'amagare hano mu Rwanda Sekanyange. Itour du Rwanda turimo ubu ngubu hari amasomo menshi turimo tuyigiraho, ariko cyane cyane kigaragara ni nkuko wari ubivuze ni ikibazo cy'imyitozo mikeya. Amakipe menshi ari hano muri Tour du Rwanda yavuye hanze cyane cyane y'i Burayi, bigaragara ko bafite imyitozo, bafite amarushanwa menshi bari barimo. Ushobora no kuba witoza ariko itabonye competition ngo wipime n'abandi, ushobora kugomeza kwibeshya ko uri ku rwego rwiza. Ngira ngo wenda n'amakipe amwe n'amwe ya Afurika ashobora kuba ko yakomeje kwibeshya ko bafite abakinnyi bakomeye bitewe n'amarushanwa makeya twagiye tujyamo, twitabire tukitwara neza bigashuka umuntu ko yenda ashobora ari ku rwego ruri hejuru. Rero nkuko nambaje ati tugiye gukora iki, icya mbere ni uko tugiye gushyira imbaraga mu bana batoya, kuzamura abana batoya, tukabashakira ibikoresho, tukabashakira amarushanwa bakajya mu myitozo haba muri centre ya UCI mu Swiss ndetse no muri Afrika y'Epfo. Nk'ubu nicyo nabwira nuko muri kuno kwezi kwa gatanu dushobora kohereza muri Afrika y'Epfo muri centre abana batatu bashaka kujyayo bakamara amezi hagati ya 3 na 5 bitewe n'ukuntu tuzumvikana nabo, kugira ngo nabo bakarishye imyitozo. Iyo bariyo baba bari kumwe n'abandi baturutse mu bindi bihugu bitandukanye bakora imyitozo ikomeye. Njye nibaza ko turatangira n'abo ngabo batatu, ariko turimo turanaganira no muri Seyi ku buryo twagira n'abandi twohereza muri centre ya biri mu Busuwisi. Icyo ni urukurande rw'imyitozo, ariko natwe mu gihugu turateganya kongera amarushanwa kuko murabizi kuva coronavirus yaba nta marushanwa mu gihugu turakora. Rero turateganya ko mu gihe corona igenjeje amaguru makeya turamutse tuyitsinze tuzategura amarushanwa mu gihugu, hanyuma n'abakinnyi bacu ubwacu bakajya barushanwa bikanadufasha guhitamo abeza. Kuko ubu ngubu niba wabaza coach ukamubwira ngo yashingiye kuki ahitamo abakinnyi, ashobora kukubwira ati ngewe nafashe aho hazari kubera ko nta marushanwa yabaye mu gihugu, ashobora kuba hari umwiza yasize yenda ari gushyiramo kuko atabonye umwanya wo kwigaragaza. Rero ndibaza ko muri uyu mwaka tuzategura amarushanwa mu gihugu bidufashe kugira ngo turebe abeza mu bandi bana batagize amahirwe yo kuza hano muri Tour du Rwanda, ariko hanini dushyira imbaraga mu bana bakiri batoya. Ku rundi ruhande, umuyobozi mukuru w'ishyirahamwe ry'umukino w'amagare hano mu Rwanda ni Murenzi Abdallah, akababwira Radio DC ko iri siganwa riza kubasigira isomo. Icyo nabwira abanyarwanda ni uko abakinnyi bacu ni beza, bafite karite nziza, ni abakinnyi bo ku rwego rwiza, ariko dukeneye kongerera amasiganwa. Ntabwo ushobora kuvuga ngo ugiye guhatana n'umuntu ukoze amasiganwa 10-20 mu mwaka ngo wowe ugiye ufite amasiganwa 3. Abakinnyi amasiganwa bafite, abagize amahirwe yo kwitabira Chantal Biya n'abagize amahirwe yo kwitabira Jeux Africains nibo umuntu yavuga yuko bagize amasiganwa yonyine 2. Turagira ngo rero tubongerere amahirwe, dushaka ama ekipe i Burayi bagiye gukina ama ekipe y'i Burayi, dushake za stage, tujye dutwara abakinnyi 5-6 bagenewe amare y'amezi 2-3 ku buryo ashobora gukora amasiganwa mu mezi nk'3, amasiganwa nk'4-5 bizazamura urwego. Ni kimwe mu bintu bizadufasha kugira ngo tujye ku rwego rwo guhatana ku rwego rwa Tour du Rwanda. Biragaragara ko 2-1 irakomeye,
kabiri n'ibice bibiri ni turu tumenyereye gutwara n'izibera mu mahanga tukazitwara ariko iyo bigiye kuri kabiri n'igice kimwe utangira guhatana n'amakipe ari ku rwego rwo hejuru birasaba rero ko natwe tuba dufite imyitozo yo ku rwego rwo hejuru dufite abakinnyi bagize amahirwe yo kwitozanya cyangwa yo guhatana kuri urwo rwego n'abandi bazahurira muri Tour du Rwanda. Ushobora kwibaza ese ku bijyanye n'ubuzima bimeze gute? Dore ko muri Tour du Rwanda hahuriyemo abantu benshi bava ku migabane igiye itandukanye. Uyu nguyu ni Dr. Bosco ushinzwe ubuzima muri Tour du Rwanda. Muri rusange uko tubibona aba bakinnyi bafite imyitozo myiza n'abakinnyi benshi baba professionnel abenshi banazi ikibazo banazi uburyo biyitaho. Iby'ubuzima barabizi. Muri rusange rero navuga ko ishusho nyamukuru ari uko abakinnyi bose bameze neza. Utubazo tugenda tuzamo duke dukeya ni utubazo tw'abakinnyi koko burya buri mukino ugira ibibazo byabo. Utubazo rero bagira ni utubazo twa cycling. Urabona abakinnyi bacu bakina mu muyaga bakina ahantu bahura n'imbaraga z'umuyaga zibasubiza inyuma. Icya mbere bagira ibibazo by'ubuhumekero ariko bikemuka vuba cyane kubera ko bazi uburyo bakora recovery yabo. Ibyo rero nabyo turabibafashamo kuko buriya buri mugoroba badusura buri hotel. Ibirebana n'ubwandu wenda bwa corona hari ubwo muri aho nabwo? Urabona umubare w'abantu bangana gutya ntabwo bashobora kuburamo kesi n'imwe ariko ikiza ni uko ni kesi yo mu staff ntabwo ari kesi y'umukinnyi nta mukinnyi uragaragaragaho ubwandu n'umwe ariko muri staff hagaragayemo babiri ariko nabo dukurikije protocole nationale y'igihugu cyacu ko imeze barimo barakurikiranwa ndetse n'ubwandu n'ibyo bita viral load irimo iragabanuka cyane bameze neza bose. Aba staff na bakuvuga mu kihe gihugu? Buriya se ni ngombwa kugira ngo mbivuge cyane ariko ikiza nuko n'aba staff badufasha muri preparation muri ibintu byo gutegura abona turi benshi ni babiri rero muri bariko n'abanyamahanga. Nyuma y'isiganwa abakinnyi b'abanyarwanda hari icyo batangarije itangazamakuru. Aba n'abakinnyi ba Benediction Egnet. Kuva Nyagatare kugera hano bya bigoye cyane kuko haratambika kandi n'abagabo ni benshi baba professionnels hafi ya bose na basunduza professionnels bafite n'ibiro byinshi hatambika babashe gukontrola kuruse. So hagiye bureke mwabonye ko bagifashe tugeze hano mwaka gasoze ka hepfo kubera bafite pozisiyo nziza badutanze kugeramo nyine Patrick aho twari twavuze ko uyu mutwe atsinze stage ariko kuko nyine badutsinze muri sprint kubera ko twatangiriye inyuma hasi y'umusozi turi inyuma. So ikosa twakoze uyu munsi ejo tuzarikosora. Ejo rutanga icyizere cyo ku Banyarwanda yuko bishoboka ko etape rero twayibona. So ndabyizeye cyane kabisa kuko Norvege ndahazi cyane maje kuba kinyina inshuro itatu kandi nayitoreza mfite intego yo gutsinda ejo stage kuko izarangira hejuru y'umusozi natekereza ko ejo nzashobora kuyitsinda nk'abanyarwanda. Nibyo rwose dukomeze dukangure n'abandi bose n'uwacikanywe cyangwa se n'uw'ikarita kuko iriya karita imara imyaka itatu niwe yarangiye araza tukamuha indi karita kugira ngo umutekano w'iya karita ukomeze wubake neza. Ubwo rero nibigira ishami rya Cogebanque hano hafi twasoroje dufite ishami ku gisimenti dufite icyuma hafi ya kiye kugira ngo kifashe abantu ushaka kwitakura amafaranga ariko aho bishoboka abantu bakoreshe ikarita kugira ngo babashe gukomeza kwirinda kino cyorezo cya COVID ariko nanone kuko ikarita iguhesha uburenganzira cyangwa se iguha n'umutekano kuko iyo umuntu agendanye amafaranga mu ntoki ushobora kuyata bashobora kuyakwiba. Yewe tugushaka no gukomeza gufasha leta yacu kuko iko bakomeza gukora inote hari igiciro kigendaho. Ubwo rero tukomeze natwe tuba abasirimu dusirimuke ariko tunagendana na Cogebanque mu buryo bw'ikoranabuhanga muri ayo makarita. Tugira amakarita rero atandukanye cyane cyane nk'aya Mastercard. Tugira debit ni ikarita ihuza amakuru ari kuri konti yawe, ni ukuvuga ngo ubikuza amafaranga ari kuri konti. Tukagira n'ikarita ya prepaid. Prepaid ni ikarita duha umukiriya wa Cogebanque n'utari umukiriya wa Cogebanque. Iyo karita bisaba ko azajya ashyiraho amafaranga ashyizeho niyo akoresha. Indi karita tujya ni ya credit card, ni karita iguhesha uburenganzira iguha ububasha bwo kuba wakoresha amafaranga mu buryo bujyanye na limite cyangwa credit. Ni amafaranga bagushyiraho rero bakubwira ati niba mpembwe amafaranga cyangwa ninjiza aya mafaranga ihabwa kandi iyo karita ihabwa umukiriya wa Cogebanque n'utariwe. Hari amakuru tugusaba kugira ngo tuyiguhe uburyo bavuga ati Axel nguhaye wowe limite ya miliyoni imwe undi muhaye miliyoni eshanu miliyoni mirongo itanu iyo karita ikaba yaguhesha uburenganzira bwo ko wahaha hano mu Rwanda no ku isi hose. Ubwo rero nibaze muri Cogebanque tubaye amakarita buri wese ahitemo iyo yumva bitewe n'inzozi ze cyangwa se n'intego ye kugira ngo nimba ari umucuruzi nimba ari umuntu wikorera nimba ari umukozi mu kigo runaka nibaze rwose kuko cyane cyane nk'iyo prepaid ushobora kuba n'abakozi
ba company kuko ntago ari ngombwa kugira ngo ubahe amafaranga muri cash mu gihe cy'amisiyo nk'amwe murabibona bashyira kuri prepaid nimba wemerewe 500,000 bya misiyo bakayagushyiraho ukagenda wishyiraho ugiye hose ubwo rero tubashishikarize kuza muri Cogebanque bafata ayo makarita hari n'indi karita twabazaniye cyane cyane bano bantu bafunguza konti zaiteza imbere benshi baratubwiraga turashaka ikarita twebwe gusa itari ngo umupaka cyangwa ihahira gukoresha hano mu Rwanda ni karita ihendutse 3,500 kandi inogera buri muntu wese kuko ushobora kwishyura hano mu Rwanda ukahaba muri za supermarket yaba amafarmasi yaba essence iyo karita iguhesha ubwo burenganzira bw'uko wakoresha ariko iyo nayo ni debit card ariko ihuza amakuru nayo ari kuri konti yawe icyo bitandukanye na Mastercard nuko iriya ya Mastercard debit yiguhesha uburenganzira bwo kwishyura online ndetse no ku isi hose ubwo rero babandi bavuga izi karita zirahenze iyo karita ya Smart Cash Card irabafasha kugira ngo babashe kunagirwa n'ibyiza bya Cogebanque twumvishe ibyifuzo byacu turi hano kugira ngo twumve ibyifuzo by'abakiriya tubashakire n'ibisubizo ngayo rero niyo karita dufite nayo ubwo rero bazaze muri Cogebanque buri wese asaba ikarita ya mubera kugira ngo yiteze imbere icyo nabwiye abanyakigali muri rusange ndetse n'abari gukurikirana ishyanga rya Tour du Rwanda kubera ko nago bose babashije kugera aha ngaha yamo twagiye dushira bimwe mu biganiro ku ma live yo kuri social media za Rwanda Farm kuri cyane cyane live zacu zazi kunya kuri Instagram ya Rwanda Farm nange si kinabwira wenda abanyarwanda bahari nawe kuri Tour du Rwanda mu byame neza mu gihe ubuzima bwiza muri cyangwa kuri Rwanda Farm hanyuma kujya nawe ugira ko nawe uryama kuri Rwanda Farm eh bagomba kubimenya urabizi nako urabizi ko njya kuri Rwanda Farm eh hanyuma ni Kigali bashaka Rwanda Farm yabisanga he uwashaka Rwanda Farm ahangaha kugira ngo bibe byiza batwandikira kugira ngo tubabwire neza location ukuntu imeze ubu ngubu mbivuze shipa suko wamenya se icyaha kiza nuko batwandikira kuri Instagram zacu za Rwanda Farm ndetse tukabahabwira neza iyo uryamye kuri matera Rwanda Farm wumva umeze gute se nicyo wabibwira abantu ku buryo bwa matera nk'uko turi muri Tour du Rwanda sito ndyama kuri Rwanda Farm iyo ndyamye neza mbyuka neza mfite morale ntabwo naryama nabi nave muri Tour du Rwanda ngo ndyame mbyuka mu gitondo so kuri njyewe nza cyane iraruhura brand ambassador of Magaze Sports Class the Lily brand ambassador of Speranza Group Limited the Badman president of the street ambassador of the ghetto voice of the money the best of East Africa the front line commander ATM machine the original cop the brother from another mother the King Kong Superman is the King Kong umuntu wenyine ku mubumbe washoboye gusimbuka ibere rya bigogo umuntu wenyine ku mubumbe washoboye kugenda kilometre 150 n'amaguru akava convention center kagera Nyagatare n'amaguru abangaba ibyo bakora niyo mpamvu nakubwiye ngo iyi Tour du Rwanda itandukanye n'izindi irimo ibintu bibiri irimo igiko irimo igihangange superman agikamo n'icyorezo corona ibyigeze bibaho very different totally niyo mpamvu nakubwiye ngo Magaze Sports Class mu kazi kose ngire ngo urabireme Magaze Sports mu kazi kose niyo yambika amakipe atandukanye umupira amaguru amakipe atandukanye ya volley ya basket n'andi yose atandukanye ibikoresho bya sport byizewe nagira ngo mbwire abanyarwanda ko nta handi bashobora kubibona bashobora kubishakira muri Magaze Sports Class kuko Medica Gere numba impamvu igitego atajya gihusha Godion Zizi idacika uyigura muri Magaze Sports Class ntago nawe ubwawe ndabizi reba nawe ntuye ko ariyo wambaye very nice that's good ushobora kubahamagara kuri iyi nomero 0788 56 00 45 ndasubiramo 0788 56 00 45 direct ku giciro cyiza ibintu byose bikoresho bya sport bikugeraho kandi mu buryo bwihuse ako kanya ugahita uvuga na Magaze Sports Class ikabikugezaho nabwira ko abagenzi banjye nuko bashishikariza gukora sport kuko sport hari nziza zirinda imibiri yacu hanyuma bagakora sport bakoresheje imyenda ya Magaze Sports ndetse n'ibikoresho bya Magaze Sports kuko ari ibikoresho byiza bifite kalite nziza kandi bidahenze ku munsi w'ejo bazazenguka mu mujyi wa Kigali aho hari akazi katoroshye ko kuzamuka werekezaho bita Norvège hari umusozi muremure bagomba kuzamuka